Penaliti ya mbere igiye guterwa ku ruhande rwa Rusarabuye. Ndi kubona nimero 6. 6 out, goal! Agezemo. Yinjiye penaliti ya mbere. Ndani. Itsinzwe n'uyu mukinnyi nimero 6 wa Rusarabuye, bamwita Paul, bamwita Paul ya twese. Umunyezamu ntabwo amenya ahantu inyuze. Mu by'ukuri ndi kubona nimero 1 wa Miyove, bamwita Mico. Afata agapira ajya kugatereka, arbitre aramubwira ati areba neza ugatereke, agatereka neza, yateye igitego. Olivier yarakurikiye, Olivier yakoze ariko biranga. Yabaye yabuze gatoya. Hari indi penaliti 1-1 ku ruhande rwa Rusarabuye, penaliti 1. Mu ruhande rwa Miyove nayo penaliti 1. Rusarabuye ugiye gutera penaliti ya kabiri, reka turebe nayo uko biri bugende. Kubona abaje nimero, arabona neza mu ndebere ba kameramani, nimero 15, nimero 15 wa Rusarabuye aragatereka neza, nimero 15 amwitaza neza, Jemuze asubira inyuma aragatera igitego cyiza, ndani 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 ndani, bose cyagiyemo. Cyane rwose. Rusarabuye penaliti 2, ibitego 2. Miyove penaliti ya kabiri igiye guterwa n'umukinnyi nimero 15, umuhanga mu defanse mwiza, bamwita DJ Puro Puro DJ. Gardien ahana amaso umupira. Nimero 15 Rusarabuye asuye inyuma, bamwita Elisa, abateza igitego cyane, ndani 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 ndani. Ariko bidasanzwe nuko Ndani ndani, umudefanse w'umuhanga. Rusarabuye penaliti 2, Miyove penaliti 2 kuri 2, rwose nta n'umwe urawusha n'imwe. Uyu mukinnyi wa Rusarabuye mbona aza yihuta, avuga ati reka nanjye nkakubite mose cyangwa se bagafate. Penaliti Ese 3 ku ruhande rwa barongeye Rusarabuye. Akarura cyangwa biranze, igihe nimero kangahe? Paul arabitereye, agira ati Nimero 7. Uriya mukinnyi yasimbuye nimero 7, ndani ndani kabisa. Penaliti zikaba zibaye 3. Abakinnyi b'abahanga bakora penaliti neza cyane, batandukanye na penaliti nabonye za Ruhundo, abakinnyi b'abahanga ariko hey, nimero 12, 12 bamwita Dombiya, Dombiya aramanuka, igitego cyiza cyane. Penaliti 3 kuri 3. N'abahanga bose bamwe bahagaze, penaliti 3 kuri Miyove, penaliti 3 kuri Rusarabuye, kapitani se Kugira ngo hakaswe. Kapitene yagunya aduha icyizere cyangwa se aragishyira ku kiranguzo. Abazamu rwose ikintu cyo gufata bakihoreye. Gardien ndabona ari mu izamu yishyushya shyushya, amutera ubwoba, kapitene aragatereka, asubira nimero 8. Uyu nguyu barawufata. Nimero 8 kapitene arawuteye neza, yarawufashe ariko ndani. Rwose tega amatwi, ndabumva abafana ariko baramutengushe, ntawe uvuze. Ndani ndani. Penaliti zikaba zibaye 4 za Rusarabuye. Gardien yarakaruye ariko ndani, penaliti 4 za Rusarabuye zose zinjiye. Kuri 3. Penaliti ya kane. Ya kane ikaba igiye guterwa. Yabibonye cyane umukinnyi nimero 9, umukinnyi w'umuhanga cyane, nimero 9 bamwita Kipembe. Kipembe asubira inyuma, Gardien mbona nawe yishyushya mu izamu, arawute. Penaliti ya 5, penaliti ya 5 iramutse igiyemo hano ni bye bye, iramutse itagiyemo nabwo amahirwe y'Abatanzania agiye kwitera. Ese Gardien, ese arabishyira umukino, arayite. Igeze ku musozo, match yaberagano ikaba irangiye, ikipe ya Rusarabuye isezereye ikipe ya Miyove Kuri penaliti 2 kuri 3. Penalite 5 kuri 3 Felicite. Penaliti 5 kuri 3, kuko iya gatanu ya Miyove niyo bayitera, kuko yagerageje kuwucana. Celebration zikaba zikomeje, abantu bari Mu by'ukuri njye ntabwo ariko narebaga iyi match. Ibi byose guhindura ikibuga.